Urakoze cyane John Patrick Kwizera dukomeza amakuru yacu twerekeza mu karere ka Huye hakomeje imurikagurisha kandi rigana no ku musozo aho abaturage muri aka karere ka Huye ndetse na mu ntara y'Amajyepfo muri rusange bavuga ko babonye byinshi bagasaba ko ibikorwa nk'ibi byajya bikomeza turi kumwe na mugenzi wacu Adolphe wiriwe neza bona Adolphe ndi kubona inyuma y'abana bari kwicunda abandi bari mu bikorwa byinshi abaturage bagaruriye imurikagurisha nyuma ya Covid bavuga iki babyakira bate Urakoze cyane bona tunasuhuza abakurikiye televiziyo y'u Rwanda muri aya masaha ndi rwagati mu mujyi wa Huye iki kibanza ni cyahozemo ibiro by'umurenge wa Ngoma byaje kwimuka rero kirategurirwa kubakwaho inyubako abantu bahoze babona mu minsi ishize ariko mbere yuko ibyo biba hano niho hari kubera imurika gurisha murabona nk'aha inyuma yanjye hari icyicungo cy'abana urabona ko bizengurutse bimeze neza hari ibindi bikorwa rero bigiye bitandukanye biri kumurikirwa hano mu imurika gurisha ari kubera mu karere kawe n'ahandi urabona ko bari kumurika ibikoresho bitandukanye by'inganda ubundi hano bagakora injugu abantu bashobora guhita barya kukanya tukivuga kumwihariko wiri murika gurisha n'imyidagaduro y'abana bona ngira ngo hano mu karere kawe cyangwa muri uyu mujyi wa Huye hagiye havugwa cyane ikibazo cy'uko imyidagaduro cyane cyane ijyana n'abana itakunze gutekerezwaho nk'aho wasangaga amahoteli ibindi bibuga bitandukanye bitekereza ku myidagaduro y'abantu bakuru ariko ugasanga abana ntabwo bahawe umwanya uhagije iyo mpamvu naha mureba hari kimwe mu byicungo by'abana kandi bimeze neza cyane hano ndi kumwe n'umubyeyi wasohokanye abana we kuri iki cyicungo mwiriwe neza mama mwiriwe neza yego muri bwira abakurikiye amakuru ya televiziyo Rwanda murakoze amazina yanjye yitwa Chantal Uwimana hanyuma iki cyicungo n'ibindi by'abana byinshi biri hano mu imurikagurisha ni bimwe mu byo abantu bari kwitabira cyane ni kuki mubikunze cyane nk'ababyeyi murakoze turabikunze cyane nk'ababyeyi kuko iki ni ikintu kidasanzwe hano mu ntara y'Amajyepfo abana bacu rero bajya bagira amatsiko menshi iyo babibonye kuri televiziyo cyane cyane yo kubaza se kubera iki twebwe biriya bintu bitatugeraho rero natwe abana bacu bamaze kumenya ko expo yaje hano mu ntara y'Amajyepfo cyane cyane mu karere ka Huye badusabye yuko twabaha ayo mahirwe kugira ngo nabo babashe kubona amahirwe abana bo mu mujyi wa Kigali babona yabasanze iwabo hano ubundi muri Huye mubonaho musohokana abana murakoze turabona tubajyana ku mapisine atandukanye n'ubu niho abana banjye mbavanye ariko kubera ko bansabye yuko baza muri expo kuko babibonye kuri televiziyo bakabona abana benshi baza kwicunda hano badusaba yuko nabo bazagira ayo mahirwe bakaza hano kwicunda aho tubasohokanira rero mu mapisine kugira ngo babashe kunezerwa ku byicundo runaka hari ibigo by'amashuri biba bifite ibyicundo ukagenda ugasaba uburenganzira bakagushyiraho abana ariko iki ni ikintu kidasanzwe cyaje mu ntara y'Amajyepfo kandi cyaje kudutera umunezero bana bacu kuko barishimye nawe muri kubibona barimo barishimye cyane barimo baricunda turabashyira ku mamoto turabashyira kuri gahunda kuri ku bintu byinshi bitandukanye byababereye umunezero uruta cyane uwo bari basanganywe tukaba tubona yuko bizanabafasha cyane kuko abenshi twabwiye ko ari ibihembo twabahembye kuko babashije gutsinda neza yego ni birumvikana bari no mu biruhuko bikaba biri bunabatere courage kugira ngo imyaka bagiye kwimukiramo bazabashe kwiganiza kurushaho kuko abonye yuko tubitaye yego ni byo rwose ni umubyeyi rero wasohokanye abana muri expo bona yego wenda nakubaza naho ngaho muri expo haba harimo n'ibintu byo kunywa kandi urabizi hari gahunda ya kunywa inzoga nkeya abatwara ibinyabiziga bakamenya uko babigenda ibyo byo nabo bari kugenda babibasobanurira yego of course bari kugenda babibasobanurira gahunda yo kunywa resi cyangwa se kunywa inzoga nkeya nayo muri expo irahari nkaho ngaho muri kumva imiziki inyuma yanjye ni muri stand y'utubari cyangwa se aho bacururiza ibyo kunywa bitandukanye ibisembuye n'ibidasembuye iyo gahunda rero nayo irahari mbere yuko wenda mva kuri ibi biri mu kumurikwa ariko bijyanye n'imyidagaduro y'abana ndaza no kuganira n'umukozi wa PSF ku rwego rw'intara y'Amajyepfo atubwire nuko iyo gahunda yo kunywa resi iri guhuzwa n'iyi expo ariko ubundi ibikorwa byose nagiye nyuraho akenshi biragaragaza ko ari expo yitabiriwe ku buryo ndetse n'abari kuyitabira muri iyi ntara bifuza ko ahubwo iminsi yakongerwa reka twakire umukozi wa PSF urugaga rw'abikorera muri iyi ntara yitwa Kayitesi Eugenie mwiriwe umugenzi wanjye yarambajije hano harimo umwihariko w'utubari ndetse n'imiziki irumvikana gahunda
yatunyweresi yatekerejwe hite muri expo ubundi se expo mubona mute nkaba babikorera muri intara y'amajyepfo muri kwifata ku ruhe rwego murakoze expo turayifata ku rwego ruri rushimishije ruri hejuru kuko yitabiriwe cyane cyane n'inganda zikomeye zikorera muri aka karere ndetse no mu gihugu muri rusange ako by'umwihariko twanakiriye n'abanyamahanga baturutse muri Egypte ndetse no mu Bugande no mu bindi bihugu bitandukanye hari inganda zagiye zitabiriye expo akaba ari ikintu gishimishije kindi twishimira ko nuko mu nganda zitabiriye harimo n'inganda zisanzwe zikomeye zisitwari dusanzwe tumenyere ko zohereza ibintu mu mahanga ariko zikaba zaraje kwitabiriye expo bituma na bagenzi babo bakiri ku rwego rwo hasi babona ko bishoboka nabo bashobora gukora byinshi byiza bishobora kugera no ku isoko mpuzamahanga bityo tukongera byinshi byiza bikorerwa mu Rwanda byoherezwa ku isoko mpuzamahanga. Umwaka ushize expo nk'iyingiyi yari yabereye mu mujyi wa Muhanga nibwo COVID-19 yari isa nk'aho ikirangira kuri ubu murabona hari impinduka ziteye zite. Murakoze murikagurisha mu karere ka Huye yaherukaga muri 2018 urumva hari hashize igihe ari abatuye umujyi wa Huye bari barinyotewe ariko by'umwihariko wabonye ko no kubwitabire riri ku rwego rwo hejuru cyane cyane ko habonetse umwanya munini wo kwita kubitagaragara cyane mu karere ka Huye cyane cyane nk'iyi mikino ikunzwe n'urubyiruko ikunzwe n'abana bato urabona ko batekerejweho ndetse n'inganda nyinshi zikora ibikomoka mu Rwanda ariko zisanze zibicuruza ku isoko mpuzamahanga urabona ko nazo zaje kumurika ibyo bakora bityo rero tukaba natwe ari ibintu twabashije kwishimira dufatanyije n'ubuyobozi n'inzego zose twafatanyije tukaba ari ikintu twakwishimira ko cyabashije kugerwaho Adolphe muri yego nagira ngo wenda bamaze icyo kibazo kugira ngo dukomeze n'andi makuru se nko mu munota umwe yego reka nkoresha umunota umwe hari gahunda yitwa tunyweresi hano muri expo hari mutubari twinshi muri kubikontrola mute murakoze nkuko mubibona iyi expo yahujwe n'imikino ya feyasa hari igihe baba bakeneye icyo kurya bakeneye icyo kunywa ibyo nabyo mu buryo bwo kugira ngo babashe kubonaho kufungura babashe kubonaho kugira icyo gufata cyaba icyo kunywa cyangwa icyo kurya twari twabitekereje mu buryo bwagutse ariko dufatanyije n'inzego zaba iz'umutekano zaba iz'abikorera ndetse n'izindi nzego zose muri rusange twabitekerejeho ku buryo hatabaho kurengera tugira amasaha yo gukora tugira n'amasaha yo gufunga tugira n'amasaha y'imyidagaduro tutabangamiye baba bari muri expo ndetse n'abatuye umujyi wa Huye ngibyo bona nuko byifasha hano mu mujyi wa Huye expo izasozwa ku wa mbere ariko abantu ni benshi urujya n'uruza ni rwinshi ubanza ariko byahuriranye na weekend ndetse bakaba bashaka nuko iri murikagurisha risoza hari icyo nabo baguze cyangwa hari icyo baje kureba muri expo nibyo naba nkubwiye bona urakoze cyane ndumva ihuye haryoshye yego hararyoshye cyane.